Nta nzoga ya Nzonnyo. Nzonnyo uwo nguwo iwabo kavukire hari mu Kinyaga, agabana ubutware bw'Ikinyaga cyose. Rimwe rero aza gufata igihe kwa Gahindiro ku Kamonyi, bigeze aho arasezera arataha. Ageze mu Kinyaga aterera agati mu ryinyo, ntiyagaruka ibwami. Ndetse n'amakoro yaturukaga mu Kinyaga arabura. Bibaye bityo, abagabo b'Abiru batuye mu Kinyaga baboneraho umwanya wo kujya kureka Nzonnyo, bagira ngo anyagwe, ndetse n'ibirimba atangwe apfe babone ubugabane bye. Nuko inshuti za Nzonnyo zo mu Nduga zimutumaho, zimumenyesha ko ari mu makuba kuko yazinutswe ibwami, kandi amakoro akabura. Nzonnyo abyumvise ahera ko akoresha Ikinyaga cyose inzoga zo kujyana ibwami. Amaze gutarisha no kwengesha, atata inzira azabinyuzamo. Ageze ku Kamonyi abonana na Gahindiro, akoma yombi ati: "Nyagasani, ndaje kandi ngufitiye amaturo n'amakoro." Gahindiro arishima, abwira abahungu bari kumwe nawe ko bari butaramire ku nzoga za Nzonnyo. Ategeka n'abacanyi guteganya umuriro mwinshi ikambere, ati: "Inkera irararwa." Byose biteganyirizwa imyanya. Naho Nzonnyo yateguje bisa n'amatakirangoyi inzoga zikiri mu Kinyaga. Inshuti ze ziramubaza ziti: "Kumaze kubwira ibwami ko ufite amakoro n'inzoga, none biri he?" Nzonnyo ati: "Nasize mbwiye abanyakinyaga ko bazishaka bakazinkurikiza." Inshuti ze ziti: "Wikoreye ishyano, ntawe ubwira ibwami icyo adafite." Nzonnyo abyumvise agira ubwoba, asubira mu Kinyaga ijoro ryose. Ibwami rero igitaramo kigeze, inteko irakorana, baricara bategereza Nzonnyo n'inzoga ze. Amatarama arashira, bihereza igicuku, ijoro rivirira igihe. Nuko ya mbere ikubise ibaba, baba bamaze kurambirwa no kuzinukwa inzoga za Nzonnyo, bajya inama yo kwitahira. Biba bityo, abataha barataha, abararira barararira. Nuko abatashye bataha bavuga ngo: "Nta nzoga ya Nzonnyo." Aho Nzonnyo bungukiye rero bamuha urw'amenyo, baramuseka, bakomeza basubiramo rya jambo ngo: "Yewe, nta nzoga ya Nzonnyo." Nuko ijambo "nta nzoga ya Nzonnyo" rihinduka umugani, urafata. Uwo batse inzoga wese ariko asuzuguritse yatindiganya kuyizana, ati: "Yewe, nta nzoga ya Nzonnyo." Uyu mugani rero bakunze kuwucira ku muntu usuzuguritse, nk'iyo bamwatse inzoga agatindiganya kuyitanga, handi bageraho bakarambirwa cyangwa se ntanayitange. Nibwo bavuga ngo: "Nimucyo twigendere, nta nzoga ya Nzonnyo." Wakomotse kuri uyu mugabo Nzonnyo twahoze tubabwira ahagana mu mwaka w'1800. Uretse rero uyu mugabo Nzonnyo wakomotseho umugani bakunze guca ngo "nta nzoga ya Nzonnyo", hari n'undi mugabo witwa Nzobya wakomotseho undi mugani witwa "yanyoye Nzobya". Uwo mugabo Nzobya rero yabaye umutoni w'akadasohoka kwa Mibambwe Sentabyo. Bukeye Mibambwe afatwa n'ubushita buramwica, agwa i Remera Rukoma. Amaze gupfa, umuhungu we Gahindiro umuzunguye yangana na ba se wabo, abo bitaga Ibigina bya Ndabarasa. Semugaza wari umutware w'umutwe w'ingabo zitwaga Urukatsa afatanya na Nzobya banesha Ibigina. Hanyuma ariko Nyiratunga nyina wa Gahindiro yanga Semugaza, bituma acikana n'Urukatsa bajya mu Ndorwa. Nzobya asigara mu Rwanda. Hanyuma aho Gahindiro amariye gutoneshereza Rugaju rwa Mutimbo, amugabiye akatsi ko haruguru y'inzira no hepfo yayo, Nzobya we ntibamurebaga neza. Bigeze aho arasezera, ajya iwe mu Buyenzi ku musozi witwa Ngarurira. Amaze y'iminsi abantu b'inshuti ze baza kumubwira ko ibintu bitameze neza ibwami, batari kumureba neza. Nzobya ariyumvira, aturuze Semugaza ngo acike ansige mu Rwanda. Ahera ko akoresha amakoro yo gutura Gahindiro, ahaguruka iwe Ingarurira, ataha mu bisi bya Huye. Mu gitondo arahava ataha mu Nduga, bukeye ataha ku Kamonyi. Ahageze araza inkera, arasinda n'abagaragu be. Inzoga imaze kumusaba, abwira abagaragu be ati: "Ubonye ngo databuja Mibambwe ansige mu gihugu, none mbe nsigaye inyuma ya Rugaju. Mbese mwene databuja Semugaza we ukiga akansiga mu Rwanda nabitewe n'iki? Atundagiye nsange databuja Mibambwe umusezero i Rutare, ningera ku mva ye niyahure mpwane nawe." Ubwo ayo yose yayavugishwaga n'inzoga. Nuko abagaragu be baramuhana arabananira, ateshwa inzira igira ubona kwa Gahindiro, aboneza iy'epfo ku Ruyenzi. Yambuka Nyabarongo, ataha Kinyinya mu Bwanacyambwe. Amaze kuhagera nanone araza inkera, isindwe riramudanangira, akomeza ya migabo ye n'imigambi ye yo kwiyahura, ntiyagaruka. Ibwami bamenya ko acitse nka Semugaza, bohereza ingabo zo kumutangira ngo zimufate. Nzobya amaze kubyumva arahaguruka ngo acikane n'ingabo ze nka Semugaza, ariko abantu babonye ko bari kubungerezwa n'umusinzi, bamwegukaho basubira kwa Gahindiro barayoboka. Nzobya nawe abonye abantu bamushizeho, yambuka Nyabarongo, ageze ku mugezi inyota iramurembya, ajya mu mugezi anywa amazi, amaze kuyahaga ariyahura arapfa. Ayo mafuti yose rero Nzobya yakoze kuva ku Kamonyi kugera ku mugezi yayakoreshwaga n'itende ry'inturire, niyo bise Nzobya. Babonye urupfu rwe ruturutse ku itende ry'ubuki n'inturire, barabimwitirira byitwa Nzobya. Kuva ubwo inzoga yose y'itende bayita Nzobya. Nibyo bavugira ku muntu isindwe ryakoresheje ibitakorwa, bati noneho si inzoga yanyowe, yanyoye Nzobya. Ariko kandi kunywa Nzobya, uretse abavuga ko bikomoka kuri uwo mugabo Nzobya wo mu Buyenzi, hari n'abandi bavuga ko byakomotse ku nka ya sekuru wa Nyirarucyaba rwa Gihanga. Mu bitekerezo bavuga ko Nyirarucyaba akiri umukobwa w'inkumi yicishije amata sekuru ubyara nyina, agira ngo abise se Gihanga yime ingoma. Sekuru wa Nyirarucyaba yari umwami wo mu Basangwabutaka. Bukeye Gihanga agisha umukobwa w'inama ati: ese mwana wanjye, ko naje ino ngira ngo ninjye uzaba umwami, none databukwe uriya ari we sogokuru wawe tumugize dute ngo ambise mbe umwami? Nyirarucyaba aramusubiza ati: hora nzi uko nzabigira, nzabikurangiriza. Ubwo kwa sekuru hari inka yitwa Nzobya. Bukeye Nyirarucyaba ajyayo amarayo iminsi. Umunsi umwe sekuru ajya guhiga, ahigutse afite inyota asanga Nyirarucyaba ari uri mu rugo wenyine. Avuruga amata ya Nzobya ashyira mu nkongoro aramuhereza. Sekuru amaze kunywa atangira kujya isesemi araruka. Nyirarucyaba abibonye yihina mu cyanzu, urugo aruha inkongi y'umuriro, araboneza yigira iwabo wa Gihanga. Nyina wabo witwa Gihogwe asohotse asanga urugo rwahiye kare, induru ahiwe umunwa, ariko habura uwagira ati komera. Nuko sekuru wa Nyirarucyaba apfa atyo azize ko yanyoye amata ya Nzobya. Niyo bagereranya n'inzoga umuntu anywa agasinda yo gupfa, bati si inzoga yanyoye, yanyoye Nzobya, bashaka kuvuga ikishi. Nuko Nyirarucyaba amaze kwica sekuru atyo, Gihanga yima ingoma, umukobwa we arongorwa na Kazigaba, ariko asaba se ingororano y'uko yamuhesheje ingoma. Gihanga amusezeranya ko abana bamukomokaho bazitirirwa izina rye nubwo ari umugore bwose, bakitwa Abacyaba. Kunywa Nzobya rero ni nko kunywa inzoga nyinshi ugasinda ugata ubwenge. Uyu mugani yanyoye Nzobya wakomotse kuri uyu Nzobya wari umutoni wa Mibambwe ahasaga mu mwaka wa 800. Bawuca rero iyo babonye umuntu wanyoye agasinda cyane, bimwe bavuga ngo yabaye Sabizeze. Aha niho dusoreje ibisobanuro by'inkomoko y'imigani ibiri, nta nzoga ya Nzonyo na yanyweye Nzobya. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel, kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'inkuru zigisha umuco nyarwanda, imigani, insigamigani, ibisakuzo n'izindi nkuru zose zivuga ku muco nyarwanda. Naho utaha, bye bye.